ye ushobora kuduhamagara katubwira gahunda yawe uyu mwaka wa 2024 ndetse ukwifuriza nabawe umwaka mushya muhire. Turi kwa mbere, turi mu gitondo tariki ya mbere, tariki ya mbere zo kwa mbere. Icyo mushaka cyose uyu munsi turakemera ari kugenzi no kwifuriza bawe umwaka mushya muhire. Dutumike Jonathan, dutumike turagaruka mu kanya, hanyuma turagaruka mu kanya. Waruzi yuko kimwe cya gatatu cy'ubuzima bwawe kimara uryamye? Nikubwiye mpamvu uruganda rwa mbere muzigenga rwubatse mu cyanya cyahariwe inganda masoro rwa Matera Dodoma rubakora matera zitandukanye, zaba zirimo rasoro, ibitanda, imisego n'ibindi byinshi. Ni nazo matera za mbere zahawe ikirango cy'ubuziranenge na Rwanda Standards Board. Waruzi yuko Matera Dodoma imaze imyaka irenga 25 ikora matera zuzuje ubuziranenge muri Afurika y'Iburasirazuba no hagati, bikaba ari nayo mpamvu yatoranyijwe mu bigo bitanu byahize ibindi muri Made in Rwanda 2019. Shishoza urebe ku muguno wayo niba handitseho KFL Magodoro Dodoma. Chers parents, dear parents, nyuma yo kumenya ko umurage nyawo kwiye umwana wawe ari uburezi, Destiny International School yiyemeje kugushyiraho ishuri ryujuje ibisabwa byose haba mu Rwanda ndetse no ku rwego mpuzamahanga. Aho muri Destiny International School batanga uburezi mu ishuri ry'incuke, pre-nursery na nursery, aho hose mu rurimi rw'Igifaransa, ndetse no mu ishuri ribanza primary school bagatanga amasomo mu rurimi rw'Igifaransa n'Icyongereza. Muri Destiny International School bigisha muri sisteme mpuzamahanga y'uburezi y'Abongereza izwi nka Cambridge na sisteme y'uburezi y'Ubufaransa n'Ububiligi, aho umwana uharangije ashobora no gukomereza amashuri ye mu mahanga nta bindi byangombwa asabwe. Muri iri shuri uretse gutanga uburezi bufite ireme kuko rifite abarimu mpuzamahanga bafite uburambe muri aka kazi, banigisha umwana wawe mudasobwa yisanzuye kuko bafite computer room yagutse n'ibikoresho bihagije. Aha kandi bagira icyumba abana bato bashobora gufatiramo ikiruhuko bitabaye ngombwa ko bataha iwabo mu rugo kuko banagaburirwa kabiri ku munsi. Bafite na sale nini abana bashobora kwidagaduriramo mu gihe bategereje gusubira mu masomo yabo. Destiny International School iherereye ku muhanda uri munsi ya Rujeza kuri Sopetrade ujya mu Kiyovu na Rwandex uva peyaje, ni iruhande neza rwa station ya Engine. Ku bindi bisobanuro wanabahamagara kuri 0788 639 3245. Nibikiri inzozi gutunga ibikoresho byiza kandi bigezweho birimo television, frigo, radio, cookers ndetse n'ibindi byinshi kuko Sayuna Rwanda muri iki gihe cy'iminsi mikuru noheri n'ubunani ibiciro babihananuye. Mu gihe waba wifuza kugura bisanzwe cyangwa kurangura nabyo birakorwa, nucikanwe n'aya mahirwe rero. Sayuna Rwanda, your dreams made real. Nibyo koko inzobere zabivuze neza, guhura mugasabana muhuje ibiganiro nta kiza nkabyo. Hitamo neza rero musabane mwisomera inzoga zikorwa n'uruganda Advent Group Limited. Dore ko twakuzaniye likeri zirimo moko atandukanye harimo nka Grand Desire izwi nko musaza wicaye, Swagger Whisky ndetse na Mambo Gin. Hitamo neza rero winywere likeri zacu zujuje ubuziranenge kuko twahawe ikirango cya S-Mark. Abifuza kuduhagararira ndetse n'abifuza kurangura wakwifashisha nimero ziri kuri ekra yawe. Niriwe papa, nubishije kuri televiziyo bavuga kuzigama kw'amashuri byitwa umurage w'amashuri. Ese papa, nanjye baranzigamiye? Ihumurire rwose ibyo narabisoje. Sinumvishe ufite inzozi zo kuzaba umuganga? Yego papa, ndashaka kuzaba umuganga. Koko none se papa Manzi, kuba ndi mushiki wawe ukamisha ayo makuru bimeze bite ibyo wavuganaga n'umuhungu wawe Manzi? Ngo bwize gano n'ubwishingizi bw'amashuri butangwa na Prime Life Insurance. Wewe wari ubizira? Yego nari mbizi. Nanjye ndumva noneho mwabishyiramo. Biroroshye cyane, ubwishingizi bufatira kuri telefone yawe. Fata telefone ukanda akanyenyeri 77 urwego ugahitamo umubare 4 umurage w'amashuri ubundi ugakurikiza amabwiriza. Very simple. Numva byorokeza. Yagwa itagwa tubitayeho, yoherwa na pake za interinete n'iminota yo guhamagara ku mafaranga make cyane hamwe na bando za MTN 4G wahabwa 60 ku mafaranga 5000.
cyangwa jiga 30 ku mafaranga 300 cyangwa jiga 15 ku mafaranga 200 gusa kandi zibando zose zimara iminsi 30 ku mafaranga 500 gusa kandi uhabwa iminota itagira ingano cyangwa iminota 3500 ku mafaranga 300 cyangwa uhitemo iminota 1500 ku mafaranga 200 gusa izi pake zose zizana na SMS 200 kandi wazikoreshwa amagara ku mirongo yose zikaba zimara igihe cy'iminsi 30 hamagara chattinga streaminga ukora akazi wibereye mu rugo nidagadura ndetse n'ibindi byinshi ku mafaranga make cyane kanda kanyenyeri 345 akanyenyeri 0 rwego mu kugura pake za internet cyangwa akanyenyeri 140 akanyenyeri 0 rwego mu kugura pake zo guhamagara